mbifuriza ibihe byiza ku bantu dukomeje kubana, ni byiza yuko mudukurikira. Aka kanya tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Marieta. Marieta ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rifite inkomoko ku rurimi rw'Igiheburayi, rikaba risobanura umurezi. Ngo ba Marieta bakunze no kurangwa kuyobora ahantu henshi hatandukanye, bagira umurava mu byo bakora byose, mbese icyo yiyemeje gukora atuza ari uko akigezeho. Gusa ntabwo akunda ko ibyo akora abifatanya n'undi muntu, ahubwo we yumva we yihagije. Ngo iyo ahuye n'ikibazo azi kwihagararaho kandi akifatira icyemezo cy'ibyo yakora kugira ngo ave muri icyo kibazo yahuye nacyo, hatagize umuntu n'umwe umucishamo ijisho. Ngo ba Marieta nanone ngo bagira umutima mwiza kuko bakunda gufasha buri wese uko babishobojwe. Dusoje dusuhuza abantu bose bitwa ba Marieta aho bari hose, turabakunda cyane. Niba iyi video hari ikigufashije, utera inkunga, ukore subscribe, uraba udufashije cyane. Hagati aho, niba wifuza yuko hari izina twagusobanurira, twandikire muri comment ahantu hagenewe gushyirwamo ibitekerezo, tuzagusobanurira iryo zina twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Turabashimiye mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro, mbararikira gukurikirana icy'ubutaha. Njye mwumva ndi Mr Felix, Imana ibarinde.